Mu byishimo byinshi byagaragariye benshi ku mbuga nkoranyambaga, Ngabo Medard Jobert uzwi ku izina rya Meddy n'umugore we Mimi Mehfira bagiranye ikiganiro kiryoshye ku mbuga nkoranyambaga bavuga ku mwana wabo w'umukobwa. Meddy ni Umunyarwanda naho Mimi ni Umunyetiyopiya. Aba bombi bemeranyijwe kubana bahuriye muri Amerika. Nk'icyamamare gikurikiranwa na benshi ku mbuga nkoranyambaga, Meddy abinyujije ku rubuga rwe rwa Instagram yashyize hanze amashusho ari kumwe n'umuryango we, yongeraho ijambo ati: "Mu rugo niho aba bombi bibera." Yagize ati: "Mu rugo, aha niho aba bombi baba." Umugore we Mimi nawe ntiyaripfanye, yahise asubiza Meddy ati: "Turagukunda cyane, papa wacu." Meddy nawe yongeye gushyira hanze amashusho y'umukobwa wabo muto yambaye amarineti y'izuba. Aha niho ikiganiro cyarushijeho kuryoha cyane. Meddy yagize ati: "Ninde wajya mu ihahiro gushaka amarineti y'izuba y'umwana w'umwaka umwe? Nta wundi wabikora, ni Mimi." Mimi nawe mu guhita amusubiza yagize ati: "Ibyifuzo by'umwana w'icyamamare biba bigomba kubahwa." Ati: "Mu gihe umwana wawe afite imimerere nk'iya se, nta mahitamo uba ufite." Iyi couple iragaragaza ibyishimo bikomeye cyane, bishimana n'umwana wabo umaze umwaka umwe avutse. Mu bihe bitandukanye bagenda bagaragara bishimye, banaterana imitoma idashira. Aba bombi, nk'uko twabibabwiye, bamaze imyaka 2 bemeranije kubana nk'umugore n'umugabo. Kuva aho bungukiye umwana wabo w'umukobwa w'imfura, ibyishimo byabo byarushijeho kwiyongera. Uyu mwana w'umukobwa bamwise Mayira Ngabo. Uyu muryango w'abasitari ukunzwe cyane wa Meddy na Mimi bibera muri leta ya Texas muri USA, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho bombi bose bakorera. Meddy aherutse gushyira indirimbo hanze yitwa Grateful, indirimbo irimo guhimbaza Imana no kuyiramya no kwishima. Iyi ndirimbo imaze amezi 4 kuri YouTube, ikaba imajije gukurikiranwa na 1,368,865. Mu bahanzi nyarwanda akaba ari we muhanzi ukurikiranwa cyane kuri YouTube, akurikiranwa na 1,100,000 birenga. Meddy na Mimi tubifurije kubyara bakororoka bakagwiza isi, umunezero ukaba mu muryango wabo. Niba utarakanda subscribe hano ku Isoko Yeza, kanda subscribe kugira ngo uzajye ubona video nshya buri munsi. Turagushimiye.